Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro. Maranata, nukuri umwami Yesu naze. Ni mwene so habana bakize Shadrake. Tujye kuganira ijambo ry'Imana. Amagambo aravuga ngo umuhanuzi ukomeye wirukana inyatsi, wirukana imyaku yose yahageze. Turibanda ku isomo riboneka muri Luka igice cya 7 umurongo wa 11. Nk'uko ubu butumwa bwa Yesu bwanditswe na Luka, umurongo wa 11 haravuga ngo bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye isanduku. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Yegera isanduku ayikoraho, abayikoreye barahagarara. Ati muhungu, ndagutegetse byuka. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Izina ry'Imana rihimbazwe, kandi Imana ihire gusomwa kw'iri jambo ryayo. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo rukomeye cyane, Mana y'igitinyiro cyinshi, izina ryawe rishirwe hejuru. Turagushimira ko wohereje Kristo mu isi ngo ahagarike urusaku rwose, ahagarike imivumo yose, ahagarike ingorane zose, imiziririzo n'imigenzo bitagira akamaro. Yesu abyirukane. Nyagasani, turagushimiye ko wamuduhaye. Tugiye kwiga ijambo ryawe. Wugurura imitima yacu, Mwuka Muziranenge atuyobore, atubashishe gufata ibyemezo bihamye, aduha ibyiringiro bishyitse mu izina rya Yesu. Amen. Yesu Mungu jisha
nshuti muvandimwe, aho uri hirya no hino, aho uri hose, Imana iguha umugisha. Umuhanuzi ukomeye wirukana inyatsi, wirukana imivumo yose yahageze. Turi mu isi yuzuye imiziririzo n'imigenzo benshi batazi iyo byakomotse. Turi mu isi yuzuye ubwoba bushingiye ku byo basogokuruza baturaze. Turi mu isi yuzuye agahinda k'ibyo ba data n'abasogokuruza babayemo. Nubwo ubukristu bwamaze gushinga imizi mu bihugu byinshi no ku butaka bwinshi hirya no hino n'aho dutuye hakaba hari insengero n'amashuri na za misiyoni ndetse n'amavuriro y'abihaye Imana, nyamara hari imfuruka butarageramo ngo bucengere mu maraso no mu magufa no mu kwibwira kwacu ndetse no mu kwinyakura kose. Urugero, twizera ko uwapfuye ntacyo abazi, biba birangiye. Niko twabwirijwe mu nsengero igihe kirekire. Nyamara iyo umuntu amaze gupfa, cyane ku bari mu bihugu byateye imbere, igiciro cyo gushyingura usanga kiri hejuru cyane ku buryo kibasha no kugera kuri miliyoni 5, 6, 10. Nyamara gutwika umurambo bikaba bifite igiciro gito. Ariko iyo bavuze bati ni ukumutwika, abantu bahagurukira hejuru bati umuntu wacu, ntabwo bamutwika ndeba we. Kubera ko bwa bukristu ntiburamwemeza yuko umuntu wapfuye ntacyo aba ari cyo, ahubwo ko ari igitaka kigiye gusubira mu gitaka n'umwuka ugasubira ku wawutanze. Twizera rwose ko uwavuye mu mubiri biba bishize, urukundo rwabo, urwangano rwabo biba birangiranye nawe. Nyamara hari uvuga ati nyakwigendera yasise avuze ngo tuzamuhambe mu nzu ye, mu irembo rye, ati tutabikoze byadukoraho. Benshi bagiye bangiza ibibanza, bakangiza amasambu, bakangiza amazu, abayasigayemo ntibagire ikindi bazayamaza, ntashobora kugurishwa, yubatswemo ibituro. Nyamara kandi amabwiriza y'ubutegetsi bwite bwa leta yaragiye ashyiraho amarimbi rusange kugira ngo ahashingurwa hatandukanwe n'aho gutura. Benshi baracyatinya amarimbi, yabona bwije agahindura inzira yari kunyuramo kubera ko atinya kwirimbi, ati buriya hari ikintu nahura nacyo. Muri iyi minsi nanone abantu baracyizera umwaku, maze yabyuka kare kare cyane akanywa amazi, cyangwa akarya kwishaka, cyangwa akarya kwitunda, cyangwa agafata urubuto, ati mbanje urubuto, mbanje kwica umwaku, mbanje gutuka umwaku. Uramutse utiye umuntu urushinge cyangwa urusindano kare kare mu gitondo, aravuga ati anteye umwaku we, anteye umwaku. Umuntu wazindutse antira urushinge, antira urusindano, sha ninde wakohereje hano ngo utire urusindano? Uwutiye urwembe yumva umuteye umwaku. None se ibya kera, ya miziririzo n'imigenzo bidafite ishingiro ko bikidukurikirana? Uhuye n'ihuku mu gitondo, agahura na nyirahuku, agahura n'ipusi, aravuga atewe ati umwaku nawe ubyukanye. Yaba yaragiye ku isoko agakata agasubirayo, ati igitoki cyanjye nari nshoye ku isoko ndahura n'umwaku cyahomba, ati hene nari njyanye ku isoko cyangwa inka nahomba. Hari n'isesereza ribaho, maze ab'Imana yaremye bakabita abateramwaku. Bigaragarira mu mazina babahimba ngo n'abavugwa bwije, n'abateramwaku. Mwene data, kandi bararemwe n'Imana. Umuntu umwe yarambwiye ati bariya abantu ntabwo tubashingiramo, ntabwo dushingirana nabo. Oya, ntabwo tujya dushingirana nabo. Ni ubwoko bw'abavugwa bwije, ni ubwoko bw'abateramwaku.
muvandimwe, mbese aho icyaha cyaziye mu isi ninde utera umugisha? Bose bakoze ibyaha ntibagera ku kigero Imana yifuzaga, ntibashikira ubwiza bw'Imana. Abagize ibyago rero bikahaba rimwe bikahaba kabiri, bati yemwe abakobwa baho batera umwaku, ntimukabashake. Babyara ibimuga, babyara impumyi, babyara abasazi, ntimugashakeyo. Hari umuntu numvise arimo kwigisha ibirebana n'ubuzima bwo mu mutwe, ngo igihe kimwe abanyamahanga bazengurutse mu Rwanda basura, ngo ariko muri raporo bagaragaje ko nta bamugaye barimo, nta barwayi bo mu mutwe babamo, nta bafite ubusembwa babamo. Bazengurutse igihugu cyose, ngo iyo raporo irasohoka. Ni mu kigwa cyitwaga abakeneye kwitabwaho mu buryo bwihariye, special needs. Baravuga ngo aba disabled people, abantu bafite ubumuga, bafite ubusembwa, ntabarimo. Batese n'ukubera iki? Naho kubera imyumvire ya kera, umwana yabaga ararwaye mu mutwe, maze bakamuzirikira mu nzu, ntibamukundire gusohoka, bakamuha akato ngo atazasohoka, maze rubanda bamubona bakavuga ngo ruriya rugo ruvukamwo abasazi, ruvukamo abarwayi bo mu mutwe, maze abakobwa babo ntibazashingirwe. Yaba yaramugaye bakamuzirikira mu nzu ngo ntakagaragare, ngo batazatuma abakobwa babo bababenga, ngo babyara abamugaye, ngo babyara ibirema, mu buryo bwo gutukana, mu buryo bwo gusesereza, mu mvugo itagira ikinyabupfura. Benshi babazirikiraga mu nzu. Hari n'ibihugu bikabije cyane byagiraga urugomo bakabagirira nabi, maze naho ugize ibyago upfakaye rimwe cyangwa kabiri, yewe n'upfushije umusheri, baturiye mukobwa atera umwaku, tiyashatse uwa mbere arapfa, none mumugendere kure. Bakavuga nka bya bindi bandika ahari amashanyarazi ngo uhegereye wapfa, danger de mort. Maze urugo rugize ibyago rwagira impanuka, ibyago, ingorane kuko ziri mu isi, bapfusha bati hariya ntimuzajeyo, habaye urupfu rwaho ruranuka, ngo ntimugakarabeyo, ntimukarahureyo, ntimukaryeyo, ntimukahicare, bafite urupfu. Nshuti kandi bavandimwe, imigenzo n'imiziririzo ya kera n'ibinyoma bya Satani byakomeje kudukurikirana. Ubukristo bwashinze imizi ku butaka bwacu, ariko kuki budashinga imizi mu mitima yacu, mu maraso yacu, ngo bigere no ku musokoro w'igufa? Abana benshi baravukaga bakabita ba rwabuze isoni, berekeza ku rupfu, abandi bakabita mu nzu y'urupfu, ngo mu nzu yarwo, ngo hariya haba urupfu, ahandi ngo rwica n'imbeba, ahandi ngo rwica n'inyoni, ngo rwibasira, ngo urupfu rwa hariya rurakindura. Hari umugore wagize ingorane zigeretse ku zindi, apfusha umugabo babyaye rimwe. Byari ibyago, byari bibabaje cyane. Imana niyo irengera abapfakazi, Imana niyo irengera imfubyi, Imana niyo yahoza amarira y'abantu bacu bari mu isi. Byarababaje cyane, ariko bararira, barangije baramushingura, birarangira. Mu isi niko bigenda, mu isi niko bimeze. Dore ubuzima bwacu bumeze nk'igihu, bushira vuba. Bamwe bapfa batagejeje ku myaka, abandi bapfa batabonye umunezero, abandi bo bapfa baragize ibyishimo, ariko bose igihe kiragera bagapfa kandi baja hamwe. Ariko bwarakeye, maze Satani arongera aramwibasira, arongera aragaruka. Ka gahungu kari gatangiye kuba gasore, kari gatangiye kugera mu myaka y'ubukure, sinzi niba kaba nka 12, 13, 14, 15, kari gatangiye kuba gasore, gatangiye guseruka. Maze wakareba
uti rwose gasa na nyakwigendera. Bati yewe batupfuye abyaye abazutse, kuko batizera ko umuzuko uzabaho, abasinziriye bakongera guturana natwe, bakongera kuba inshuti zacu, tukongera kubarebesha amaso. Nibyo byiringiro byacu. Maze bakareba babona isura ya nyakwigendera, nibura umubabaro ukagabanuka. Ariko mu by'ukuri Satani yarongera arahaguruka, maze ka gahungu kari gatangiye gusoreka. Abantu barebaga bati asa na nyakwigendera n'ukuri, dore ni kuri yasekaga. Nje ndamuzi, twarabanye, buriya kuri ubona birindura ijisho, ni nyakwigendera musa. Maze ukumva umubabaro uragabanutse. Satani nawe araza arakibasira, niba kararwaye, niba ari impanuka, uko byabaye, wa mwana nawe arapfa. Maze mu mudugudu bose igikuba kiracika, bati ko ku rupfu rwabuze isoni, ko ku rupfu rwica n'imbeba, ko ku rupfu ntirugira konji, urupfu rutwara abantu no ku bunani. Maze barahaguruka, bose baramukurikira, bose barira, umudugudu wose barahaguruka. Reka mbabwire uko byatangiye. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 7, umurongo wa 11, ngo bukeye Yesu ajya mu mudugudu witwa Nayini. Yiyumvisemo ko agomba kuja muri uwo mudugudu, kuko hari ikintu kidasanzwe. Bukeye bati mwigisha, porogaramu ni iyihe? Naho Yesu yakomeje kureba ibitero bya Satani, yakomeje kwitegereza ibyo Satani ari gukora. Yesu yari yamubonye ko Satani agiye kugaba igitero mu mujyi wa Nayini, ko agiye gucamwa igikuba, ko agiye kugwizamwo amarira. Yesu ari kumwitegereza. Maze bukeye Yesu yerekezayo. Imana yerekeze Kristo mu muryango wawe, Imana yerekeze Kristo hano iwacu, Imana yerekeze Kristo mu bavandimwe bawe. Yesu Kristo yerekezayo. Bukeye, iri jambo riryoshye riravuga ngo bukeye aja mu mujyi witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Yesu izina rye rishirwe hejuru, yari yakoze ibitangaza byinshi Kaperinawumu. Maze yerekeye mu mujyi wa Nayini, ageze mu marembo y'uwo mujyi, Bibiliya irambwira ngo ageze hafi y'amarembo y'umujyi, ahura n'abikoreye isanduku bagiye gushingura. Satani yari yamaze kugaba igitero kare, inkuba zakubise, abantu batangiye kurira, maze biburawayo. Bati murebe ko ari mwakuka, bati rwose byarangiye. Bati se wenda ntabwo azanzamuka, bati byarangiye. Bigera ku rwego bamushyira mu isanduku, bareba abasore barayiterura, maze bajya gushingura. Byarangiye. Maze ab'uwo mujyi nta kindi bari gukora, aho urupfu rwibasiye nta kindi bari gukora. Maze baherekeza uwo mubyeyi. Yari umubyeyi uzwi cyane kubera ibyago yagize, yari umubyeyi uzwi cyane kubera imibanire myiza n'abaturage, ngo abantu benshi bo muri uwo mujyi bari bakangaranye bahagurutse. Bishoboka ko yari umubyeyi wari umeze nka Doruka Tabita cyagiye yapfaga, abakene, abapfakazi, imfubyi, bose bagahaguruka bakaza iwe. Uyu mubyeyi bigaragara ko yabaniraga abantu neza, bose barahaguruka. Ngo ariko uwari wapfuye yari umwana w'ikinege, yari umuhungu. Nyina yibwiraga ati ahari aka kazamara umubabaro, nzaja nkareba nibuka umugabo wanjye. Yari umupfakazi, umugabo yarapfuye kera. Maze uyu mwana w'umuhungu nawe baramusabiraga bati wenda kazaramba, kazafasha nyina, kazamutabara. Satani aramwibasira. Maze Bibiliya iravuga ngo abantu benshi bo muri uwo mujyi bari bamuherekeje. Abantu benshi bababaye, barira, batanezerewe rwose. Ariko amarira n'imiborogo nibyo byari impundu kuri Satani. Igikuba cyari cyacitse mu mujyi hose, nicyo cyari igitego cya Satani. Umuborogo niwo wari umunezero kuri Satani.
ntacyo twarenzaho rero uretse gufunga iduka, uretse gufunga butike, uretse gusaba uruhushya ku kazi, uretse guhagarika ibyo wakoraga, uretse kubika isuka ntuje mu murima maze ukaza guhagararaho muri urwo rugo gusa. Natwe turaza tukarebera gusa, nta yandi magambo tuba dufite twakwifashisha dukomeza uwapfushije, kuko ubwenge bwacu ni buke, ubumenyi bwacu buraciriritse cyane. Yesu wenyine ni ufite amagambo abasha kugarura ibyiringiro. Maze Yesu ahageze yari yarasezeranye uhereye no mu bahanuzi ba kera yuko arurema ibintu bishya, yuko abasha gukora ikintu gishya kikaduka abantu bose bakakibona. Ni wa wundi ubasha gutembesha amazi mu kidaturwa, ni wa wundi urema ibintu bishya bitari byarigeze bibaho. Yesu yarazi neza gupfusha icyo bivuze, yarazi neza kubura gifasha icyo bisobanuye, yarazi neza icyo kuba umwe bisobanuye. Yesu abonye uwo mugore amugirira impuhwe. Maze umurongo wa 13, umwami Yesu, bakoresheje ijambo umwami kuko yarazanwe no gutabara umujyi wari wagabweho ibitero. Umwami niwe ushinzwe umutekano w'igihugu, niwe ushinzwe umutekano w'imijyi n'ibyaro. Umwami Yesu yaraje kureba ibyabaye muri uwo mujyi ngo abagarurire amahoro. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Tujya twinginga abapfushije, abagize ibyago ngo nibihoze be kurira, nyamara Yesu wenyine niwe wahagarika amarira yabo. Amarira yacu arayazi, amakuba yacu arayazi, aratureba akatugirira impuhwe. Umurongo wa 14, yegera isanduku ayikoraho, abayikoreye barahagarara. Arangije aravuga ati muhungu, ndagutegetse byuka. Umurongo ukurikiyeho wa 15, uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Haleluya! Izina ry'Imana nirishirwe hejuru cyane. Yakoresheje itegeko, arategeka. Yategetse agakobwa ka Yayiro karahaguruka. Wakoresha itegeko. Muvandimwe, Yesu ni utegeka abapfuye bakazuka, n'abapfuye mu by'umwuka arabategeka bakazuka. Yesu yakoze igitangaza. Hari abana basaritswe n'inzoga n'urumogi, babaye akahebwe, basa n'abo tugejeje mu marembo rwose, dusa n'abo tugiye guta, twabahebye kera. Ariko Yesu abakozeho, yabategeka bakabyuka bagasubira mu miryango yabo. Hari urugo rwigaruriwe n'ibigeragezo n'ingorane nyinshi, ariko Yesu niwe wirukana ibyo byose. Ibibayeho bo byose bati ni umwaku, bati ni karande yo mu miryango, bati byose. Yesu ibyo byose niwe ubihagarika. Yesu wenyine niwe twizera yuko ibyo byose bitakigira agaciro. Byari ibyo mu myizerere yacu ya kera, ariko aho duhuriye na Yesu byahagarariye aho. Umurongo wa 16, abari aho bose baratinya, bose baterwa ubwoba, bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe, kandi bati Imana igendereye ubwoko bwayo. Izina ry'Imana rihimbazwe cyane. Umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe. Uwo nguwo abizera umwaku, abizera karande yo mu miryango, abizera ingorane ngo barazwe n'abasekuruza, abizera ibindi, umuhanuzi ukomeye yaje, niwe wirukana ibyo byose. Hari haciye imyaka isaga 400 nta muhanuzi uboneka muri Isirayeli, ijambo ry'Imana ari ingume. Maze babonye icyo gitangaza batari bamenyereye, bari babonye bwa mbere mu kubaho kwabo, bati ni ukuri umuhanuzi ukomeye yabonetse muri twe.
izina ry'Imana rihimbazwe cyane. Uwo niwe wirukana ya myaku yose birirwa bamamaza ku maradiyo. Uwo niwe wirukana za nyatsi zose birirwa bamamaza. Uwo niwe wirukana ya mitongero yose abakozi ba Satani birirwa bavuga. Uwo niwe utanga urubyaro. Uwo niwe utanga igikundiro. Uwo muhanuzi ukomeye ni utanga gutsinda. Uwo muhanuzi ukomeye ni utanga kurama. Bavandimwe, umuhanuzi ukomeye yabonetse muri twe. Imana yagendereye ubwoko bwayo. None nawe wari utabizi? Abajura, ibisambo, abatekamutwe birirwa ku maradiyo bavuga ngo twirukana inyatsi, twirukana umwaku, twirukana imitongero, turandura karande yo mu muryango. Niko ninde wirukana karande yo mu muryango? Nta yindi ivugwa. Karande yo mu muryango burya twese turayifite. Ni cya cyaha cy'inkomoko cyatangiriye kuri Adamu na Eva. Iyo niyo karande yo mu muryango, kandi Yesu yarayitsinze. Ubu ntiducibwa urubanza, turaba umudendezo. Abo bajura bamamaza ngo birukane umwaku, ngo birukane inyatsi. Wahagera bati ngaho zana amafaranga, zana 100, zana 50, zana 2, zana intama, zana ihene, zana inka, ngwino utura imodoka, ukurambika ibikoroto, ukurambika ibinoti byawe, uvuga ibyo ushaka. Bamwe ngo bashaka vewiti, abandi bashaka abagore beza, abandi bashaka abagabo beza, maze bakaja gutura. Umuhanuzi ukomeye yabonetse muri twe, nawe ntabwo wari ubizi. Umuhanuzi ukomeye yaraje, nawe ntabwo ubizi. Imana yagendereye ubwoko bwayo, niwe utarabimenya. Umuhanuzi wirukana izo nyatsi zose, wirukana ibyo byose bavuga ngo ni imitongero n'ibindi, yamaze kuboneka. None nawe uracyamushakira ahandi. Benshi batumazeho amafaranga, bamaze amafaranga yacu ngo bazatwirukanira inyatsi, ngo bazadushakira abagore beza, ngo bazadushakira abagabo beza, ngo bazaduha urubyaro. Ibyo byose umuhanuzi ukomeye yamaze kugera iwacu yarabiduhaye. Umuhanuzi ukomeye atanga uko ashaka, yamaze gusesekara, nawe ntabwo wari ubizi. Abo bantu bashaka kutumaraho amafaranga ngo bazadukuraho icyangiro, ngo tuzakundwa n'abakoresha, ngo tuzakundwa n'abagabo, ngo tuzakundwa n'abagore, ngo tuzakundwa n'abaturanyi. Yesu wenyine niwe ukuraho icyangiro. Iyo ukunzwe na Yesu biba birangiye. Icyo nzi neza, icyo nahagararaho, icyo mpamya rwose, nuko umuhanuzi ukomeye wirukana ibyo byose amaze kuhasesekara, amaze kuhagera, amateka y'isi yose yarahindutse. Imana yagendereye ubwoko bwayo. Byagenze bite? Dore uko byagenze muri Yesaya igice cya 9 umurongo wa 1. Mu zindi Bibiliya z'izindi ndimi ni umurongo wa 2. Uyu murongo wa 1 uravuga ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Izina ry'Imana rihimbazwe. Umuhanuzi ukomeye yaratugendereye, none ni wowe wari utabizi. Umuhanuzi ukomeye amaze kwaduka, niwe wirukana inyatsi, niwe utanga urubyaro, niwe utanga igikundiro, niwe wirukana icyangiro. Umuhanuzi ukomeye amaze kutugenderera, niwe wadukijije karande yo mu muryango yaturutse kuri Adamu na Eva. Nta zindi zisigaye. Abagenderaga mu mwijima babonye umucyo, kuko umuhanuzi ukomeye yamaze kwaduka. Umuhanuzi ukomeye wamaze kwaduka, ninde wakuvuma? Ninde wagutera icyangiro? Nizihe karande zo mu muryango zikigukurikirana? Hazo Imigani 26 umurongo wa 2 haravuga ngo nk'uko igishwi kijarajara n'intashya ukwiguruka, niko n'umuvumo w'ubusa utagira uwufataho. Ntibazagukangisha imivumo, ntibazagukangisha inyatsi, ntibazagukangisha icyangiro n'ibindi byose batondobekanya ku maradiyo hirya
hirya no hino, umuhanuzi ukomeye yamaze kuhagera. Uwo ni Yesu, umwana w'Imana, uwatumwe n'Imana, yatuzaniye agakiza. Icyo nzi cyo twari mu mwijima, ariko ubu turi mu mucyo. Uwo ni uhagarika amarira yose, uwo ni utangiza amateka mashya, uwo ni ugera mu mibereho yacu akaduhindura bashya. Uwo nguwo ni udusanga twabuze pfo na ruguru akadukoraho akadukiza. Hari umubyeyi umwe nasomye mu mpapuro zera, yari afite uburwayi bukomeye, yabaga mu mihango idashira, maze ayimazemo imyaka myinshi cyane. Yaragiye ku baganga, baramumazeho utundu, agenda. Hari ukuntu bagoronzora amajwi yabo rero, bati turirukana inyatsi, turirukana indwara, bakagoronzora amajwi bazi kuyagoronzora neza we, maze bakiba amafaranga ya rubanda. Umugore ngo ntaho atari yarageze, aho bamurangiraga umuganga mu birometero 100 yajyagayo. Maze inkuru imugeraho ngo umuhanuzi ukomeye yamaze kutugeramo. Maze abimenye araza mu bandi, arasesera, akomeza gusesera. Abantu ari benshi, abantu ari uruvunganzoka, arasesera. Yamubonye, yabonye ko ari Yesu. Maze arasesera mu bandi, asunika akaboko mu bandi, abamukozeho gusa, amukora ku kanzu. Maze amukozeho uwo mwanya arakira. Yesu aravuga ati, ninde unkozeho? Maze ngo abantu benshi bati batize, abantu bangana barya, none uribaza ngo ninde ugukozeho? Ati hari umuntu unkozeho. Maze uwo mugore ati ni njye. Aramubwira ati, kwizera kwawe kuragukijije. Benshi bageze kuri Kristo, nyamara bya bindi batekereza ngo ni karande, ni imivumo, ni ibiki byinshi, bakomeza kubyizera no kubyizirikaho no kubyihambiraho, bituma atabakorera igitangaza. Kwizera gusa niko kubasha kudukiza. Benshi bari kuri Yesu, benshi bari mu madini n'amatorero atandukanye, ariko baracyabaswe n'imivumo ya kera, n'ibintu badondobekanya bitagifite agaciro. Kandi umuhanuzi ukomeye yaramaze kugera muri twe. Iyi nkuru ya Yesu, umurongo wa 16, bose baterwa ubwoba bahimbaza Imana. Reka duhimbaze Imana, natwe twifatanye nabo, tuvuge ngo umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe. Uwo nguwo niwe uha igikundiro abakobwa bacu n'abahungu bacu, niwe ubaha uburanga. Iyo bafite Kristo baba bafite byose. Uwo nguwo niwe utuzurira abapfuye mu by'umwuka. Inkuru ye yaramamaye cyane. Umurongo wa 17, ngo iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamara i Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye naho. Iyo nkuru ni yamamare mu miryango yose. Maze abibaga amafaranga ya rubanda, abahamagaraga ngo barirukana inyatsi, ngo barahamagara ngo barabutanga amafaranga, ngo baratanga igikundiro, uyu munsi bose bataye agaciro, kuko umuhanuzi ukomeye yamaze kwiyizira. Ni Yesu. Izo nzererezi zose zihagarare, ahubwo Yesu ni utanga igikundiro, ni utanga byose. Ni wirukana imivumo, ni wirukana imyaku, ni uturema bundi bushya, kwivovota no kwimyoza abidukuramo rwose, akaduha gushima izina rye. Uwo nguwo numvise abatangaza ku maradiyo ngo uraza ukavuga ugukunda, maze tukamutegeka mu gashyingiranwa. Yesu si uko akora, ahubwo agushakira ugukunda by'ukuri. Bagiye bavuga ngo uwagize inyatsi, icyo ukozeho cyose kikagenda, ngwino turayirukana. Yesu si uko akora, ahubwo aguha ubutunzi bw'ukuri, ubutunzi burimwo amahoro. Ngo abafite indwara zidakira, ngo zirimwo abadayimoni turabirukana. Yesu si uko akora. Yesu yirukana ibyaha n'ingaruka zabyo, akaduha ubuzima bushya. Kandi Yesu adusezeranira ubugingo buhoraho. Muvandimwe, uwo muhanuzi ukomeye wamaze kwaduka muri twe, Imana ikaba yaragendereye ubwoko bwayo. Uramwakira aba umwami wawe, uraca ukubiri n'imiziririzo yose n'imijyi
n'imigenzo yose bitagifite gahunda, ahubwo wakira uwo muhanuzi ukomeye watumwe n'Imana. niba umwakiriye, icishe bugufi mu mutima, ukurikiranire isengesho kandi umwakire, watuze n'akanwa kawe yuko Yesu ari umwami. Yesu aguha umugisha, akurebe neza, agendane nawe, aguha ibyiringiro. nibyo ngusabiye nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge. Yesu mwiza watumwe n'Imana, ndakuraritse nguze mu mibereho yanjye, usenyere Satani na kamere y'icyaha, unkize ubwoba bwose bushingiye kuri karande z'imiryango zitagifite agaciro, unkize ubwoba bwose bushingiye ku myaku n'inyatsi n'icyangiro n'ibindi byose kandi bitagifite agaciro, ubyirukane muri njyewe, maze umpe imbaraga zo kubaho mu byiringiro bishyitse. ni weho watumwe n'Imana nguze kurokora abantu, ni wowe uhagarika amarira yose, ni wowe utanga ibyiringiro, ni wowe uhagarika imibabaro yose, ni weho uduha koroherwa no kugubwa neza. ndakuraritse ngo ubu umwami w'umutima wanjye, maze nshobore gucukubira n'imigenzo yose n'ibindi byose, ahubwo nkurikire intambwe zawe zonyine kugeza aho uzazira, nzabe ngikomeye mu byo kwizera mu izina rya Yesu, amen. Ijambo ryawe Mana niryo rituyobora. Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Kandi uyoborwa naryo ntabwo azarindagira. Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro.